Twongeye kubasuhuza nshuti bakunzi ba Unguka Ubumenyi Post. Nk'uko bisanzwe tubagezaho ibiganiro byuje ubwenge kuri iyi channel yacu. Niba ari ubwa mbere ndagusaba kugira ngo ukande subscribe kugira ngo uko dushyizeho ikiganiro kitazajya kigucika. Ukande subscribe, ufungure inzogera, unajye muri comment utubwire uko wumvise ikiganiro. Dutangira rero ndagira ngo mbabwire ko hari amagambo wumva agasohoka mu gutwi agaca mu kundi, kubera ko nta kamaro kanini uba wumva afite, cyangwa se utayazirikanye ngo yatekerezeho. Ariko harandi wumva akinjira mu mutima akajya mu maraso, mbese nyine akakubera akabando uzagenderaho. Ikiganiro ngiye kubagezaho uyu munsi ni ingenzi, kirareba abasore, urubyiruko, abagore n'abagabo ndetse n'abakuze. Mwese ndifuza ko aya magambo muyazirikana. Nushaka ufate n'agakayi wandike izi ngingo kuko ni ingenzi cyane. Muri make, muri iyi minsi turimo abantu benshi birirwa birukanka bashaka ubutunzi, bakiga amashuri, bagahiga amafaranga, icyubahiro, ibintu byose dukenera hano kuri iyi si, ariko bakirengagiza utuntu duto cyane dushobora kubicira ejo hazaza, tukabihica bucece buri munsi, ku buryo bashobora no kwisanga basenya ibyo byose birirwa birukankaho, bakabivunikira, kandi ibyo byose bikababaho mu buryo batazi. Tugiye kubabwira ibintu 11 ukwiye kwitondera niba wifuza kugira ejo hazaza heza. Waba uri umukire utunze amafaranga, waba utayafite nkanjye ariko ufite intumbero nziza, ugomba kwirinda ibi bintu. Reba aho hasi niba utarakanda subscribe, nyabuna uhakande, ufungure inzogera, ukande kuri icyo kiganza gifite igikumwe kiraba hejuru, uduhe like, ubundi dukomezanye. Iki kiganiro ukigezwaho na Unguka Ubumenyi Post. Njye wumva ni Emi Fierite. Channel ni Unguka Ubumenyi Post, izina ryayo, izina rifite ni Unguka Ubumenyi. Twiyemeje kubungura ubumenyi. Ukurikiye ibiganiro byacu wakunguka ubumenyi rwose bwagufasha kugira aho wivana naho wigeze. Ikintu cya mbere rero tugiye kureba ushobora kwitondera ukakigendera kure niba ushaka kugira ejo hazaza heza. Ikintu cyo kutagira icyerekezo ugomba kukigendera kure. Hari abantu babaho basa n'abatagira icyerekezo, bakaba ari babandi twita bambara ubukeye, akaba akora ndetse ahembwa neza cyangwa ahembwa make, ariko nta zindi ntego z'igihe kirekire bagira. Abahanga mu by'imitekerereze bavuga ko utazi yava atamenya n'iyajya. Ngira ngo iyo mvugo murayimenyereye cyane. Abanyarwanda dukunda kuyikoresha cyane. Abavuga ko kugira ngo utegure ejo hazaza hawe neza, ugomba kubanza kumenya uko wari ubayeho mbere yo kugira intego ufite, kuko nibyo bigufasha kwimenya, ukamenya icyo ushaka, ukamenya ibyo ufite waheraho utegura ejo hazaza, ndetse ukanamenya aho ufite intege nke. Ese uzi aho ushaka kugera mu myaka 3 iri imbere, imyaka 4 cyangwa 5? Ese wanditse intego zawe? Umuntu utagira icyerekezo ni nk'umuntu ugenda mu nzira utazi yajya. Ashobora kugenda akagera hajya yarishwe n'inzara cyangwa ntanagereyo, kuko atateguye impamba n'amazi bizamutunga mu nzira, cyangwa akanyura ahari inyamaswa z'inkazi zikamuhitana yaratabizi. Socrates yaravuze ngo the unexamined life is not worth living. Tugenekereje mu Kinyarwanda yarashaka kuvuga ko ubuzima butarimo kwibaza cyangwa gutekereza aho ugana buba ari ubuzima bw'ibyago. Niba rero wifuza kugira hazaza heza, ugomba kugira icyerekezo cyangwa vision, ukanategura n'ibyo wumva waba waragezeho mu gihe runaka n'uburyo wumva uzakoresha kugira ngo ubigereho. Niyo wananirwa ariko warakoze uko ushoboye, bituma utazicuza mu gihe wakoze ibyo wasabwaga mu bushobozi wari ufite. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, ikintu cyo guhora wigereranya n'abandi. Iyi ngeso abantu benshi barayigira, ugahora wigereranya n'abandi, ugahora ubareba ku mbuga nkoranyambaga ibyo bapostinga, abafite imodoka nziza bapostinze, amazu, abatwitse, bya bindi ngo byo kuhatwika hagashya koko.
basohoka buri weekend bakajya kunywa amayoga, bakajya mu mahoteli kurya neza, bagasohokera ku mazi koga. Ibyo ngibyo guhora ubireba ugashaka kwigereranya nabo ntacyo bizagufasha. Buri muntu afite uko agomba kubaho bitewe n'intego afite ndetse n'ubushobozi afite, igihe cye, inzira ye ndetse na background ye. Iyo ugereranya ubuzima bwawe n'ubw'abandi niho usanga watangiye kwigaya no kwanga ubuzima bwawe. Gusa iryo ni ikosa rikomeye cyane uba ukoze, kuko uba wirengagije ku isi izarinda kurangira niba bizanabaho koko. Nta muntu uzaba areshya n'undi, nta gihugu ku isi, nta sosiyete n'imwe yigeze ibaho, nta n'izabaho izagira abantu bafite ubushobozi bungana. Niyo mpamvu ugomba kubaho uko ubuzima bwawe buhagaze, ukarya ndetse ukanywa ibyo wigejejeho, ukambara imyambaro ijyanye n'ubushobozi ufite, kuko burya kubaho wishimye si ugutunga byinshi, ahubwo ni ukunyurwa n'ibyo ufite, cyangwa ugakora kunyurwa n'ibyo ufite. Cyakora ugakora uharanira gutera imbere kugira ngo ibyo ufite ubu ukomeze kubirinda cyangwa unagere ku bindi wifuza. Guhera uyu munsi wumvise iki kiganiro, hagarika kwigereranya n'abandi, ahubwo ugereranye uyu munsi wawe n'ejo hashize hawe, umenye ibyagenze neza ubikomeze, ibitaragenze neza ubikosore. Niko gutegura ahazaza hawe gukwiriye, si ubuzima bw'abandi. Ikintu cya gatatu ugomba kwitondera ukakigendera kure ni ugukoresha igihe nabi cyangwa se kutagira time management. Igihe ni ikintu kitagurwa. Twese buri munsi iyo tubyutse tuba dufite igihe kingana, gusa tugikoresha mu buryo butandukanye. Hari umuntu ubyuka agafata amasaha y'umunsi wose akayapangira buri saha n'icyo ari buyikoremo, kibyara umusaruro uri materiel cyangwa uri morale, kandi akabikora ntagire igihe na gito apfusha ubusa. Akabikora icyumweru cyose, ukwezi kose, umwaka wose, akaba ari wa muntu ugendera kuri gahunda. Ibyo nibyo natwe twagakwiye gukora. Byibuze n'igihe cyawe gipfuye ubusa bijye bibaho bigutunguye par accident, ubw'impanuka nyine. Birababaza kubona upfusha igihe cyawe ubusa, hari ibyo wari ukwiriye gukora ariko ukagikoresha ibidafite akamaro. Ejo ukazaba wicuza uti iyo menya ngakoresha igihe neza, kandi byararangiye. Zirikana ko iyo utagize gahunda y'umunsi wawe cyangwa gukoresha igihe neza, uba uri kwica ejo hazaza hawe. Ikintu cya kane ugomba kugendera kure ukacyitondera cyane ni ukugira inshuti mbi. Buriya inshuti zawe ni nk'indorerwamo yawe y'ejo hazaza hawe. Niba ufite inshuti zitajya zivuga ku nzozi z'iterambere ryabo, amafaranga, umusaruro mwiza bateganya mu byo bakora, cyangwa amahirwe, bakaba badafite intego mbese n'icyerekezo, nukomeza kubana nabo uzaba wiyemeje kugendana nabo mu cyerekezo kitazwi. Ubuzima bw'abantu nk'abo buba bumeze nko kugendera mu mwijima cyangwa ku magi. Isaha iyo ari yo yose amagi ashobora kumeneka, naho muri wa mwijima nta rumuri rukuyobora. Isaha n'isaha wagwa mu rwobo. Ibyo bakora, ibyo bavuga nuko batekereza byose biba nta murongo bigira. Inshuti zitagira icyerekezo zibaho mu byishimo by'akanya gato, nta gahunda y'igihe kirekire. Gahunda ibateza imbere ntayo baba bafite. Iyo hagize impinduka zikubaho, wenda ukagira ikintu cy'iterambere ugeraho cyangwa uteganya kukigeraho, nta motivation baguha, ahubwo bamwe bakwereka ko utazabishobora, kugiye guta umurongo, kurimo kwipasa muremure. Iyo nawe utazi rero icyo ushobora cyangwa se utazi icyo ushaka, ushobora gushiduka wasubiye inyuma kugira ngo bakwishimire, ubanezeze, ukabuguye mu gihombo cy'ejo hazaza hawe. Ikindi, inshuti nk'izo zikubuza gukura no gukoresha impano ufite, bigatuma ubona ko impano zawe ntacyo zimaze. Izo nta nshuti zirimo, kuko niba nta n'umwe ugukangurira kugerageza icyo ushoboye, ubwo ngubwo izo ni inshuti z'ukuri. Aha tubwirwa ko inshuti z'ukuri ari abakwereka inzira igana imbere, bakakwereka amakosa yawe bagamije kugukosora, ndetse bakakugira inama, bakanagufasha kugera ku nzozi zawe. Hitamo neza rero, kuko iyo ugize inshuti mbi ntizikubaka
ahubwo iyo ugize inshuti nziza ugera kure. Ikintu cya gatanu ugomba kugendera kure ni ugutinya gutangira. Hari umuntu usanga afite igitekerezo kimaze imyaka 5 kandi cyiza pe, ariko akavuga ati ubu sinabikora, ubu sinabishobora, igihe ntikiragera, haracyari kare, reka mbe nitonze. Umwaka ugashira, 2, 3 igashira, 4, 5 cyangwa no kurengaho. Ariko igitangaje ugasanga uwagize igitekerezo nyuma ye yaramurushaga n'ubushobozi, yaratinyutse atangira gukora, atangira nyuma ye, ariko umurebye akaba yaha akazi wa muntu wagize igitekerezo mbere ye, akaba yamuhemba. Niba uri kumva ibi, aka kanya uri kumva iki kiganiro, igihe cyawe ni iki? Zirikana ko ubu ngubu niba wumvise iki kiganiro, iyi ngingo wumvise, igihe nuko kigeze. Zirikana ko iyo utinye gutangira gukora, igihe cyo kidahagarara ngo kiragutegereje. Oya, abandi baba batera intambwe wowe ugasigara inyuma. Utangira ni intambwe ya mbere yo kugera aho ushaka kugera, ariko uko utinda gutangira uyu munsi bicyoroshye, ushobora kuzisanga mu minsi iri imbere bigoye cyangwa byarahindutse burundu. Hari n'abantu batinya gutangira gukora ibikorwa bikomeye kubera ko bumva bitashoboka, nyamara ubushobozi babufite. Ibi rero biragenda bigafungirana amarembo y'amahirwe bari bafite muri icyo gikorwa batinye gukora. Rero abafite ibyo bagezeho ni abatinyutse barakora. Ikindi, zirikana ko abantu twese tugira ubwoba, turatinya, kuko gutinya ni ibisanzwe ku muntu, ariko ugutinyuka ugashyira mu bikorwa imigambi yawe yo kwiteza imbere, niho ubigeraho. Rero ahazaza hawe hagenwa n'ibyemezo ufata uyu munsi. Reka ngasubiremo, ahazaza hawe hagenwa n'ibyemezo ufata uyu munsi. Reka twikomereze ku kintu cya 6. Kumenya byinshi ariko ntubishyire mu bikorwa. Gusoma ibitabo 50 ntacyo bimaze nko gusoma ibitabo 2 hanyuma ugashyira mu bikorwa ibyo wasomye. Hari abantu benshi bazi ibintu muri teori, ariko ukaba wamusaba gukora pratique yabyo akaba atabishobora. Biba byiza iyo uzi ikintu mu magambo, uzi no kugishyira mu bikorwa, kuko bikorohera kuba byagutunga aho wagera hose. Ese wigeze uganira n'abantu bagiye gushaka akazi hanze, mu bihugu byo hanze byateye imbere, i Burayi, muri Amerika cyangwa muri Afurika, muri bya bihugu byateye imbere? Iyo ugezeyo mbere na mbere bakubaza icyo uzi gukora. Iby'impamyabushobozi biza nyuma. Impamyabushobozi ni ngombwa kuko ni dokima birakenerwa, ariko kugira dokima udashoboye gushyira mu bikorwa ibyo uzi, ibyo uvuga ngo urazi biri ku icyo gipapuro, byaruta ntugire igipapuro ariko ukaba ubizi. Reka dufate urugero. Nk'ubu ngubu hari abantu bazi amategeko y'umuhanda mu mutwe, ariko akaba adashobora gutwara. Hari abantu bazi computer mu mutwe, akaba azi informatique mu mutwe, ariko akaba atazi no kwandikisha imashini. None se ibyo nibyo byiza? Ikintu kiba gikenewe ntabwo ari uko teori ni ngombwa, ariko ukamenya gushyira no mu bikorwa. Niba rero abantu babashishikariza kumenya umwuga runaka, cyane cyane ko amashuri menshi ubu ngubu mu Rwanda yigisha ubumenyi ngiro, n'ibihugu byinshi bitangiye kwita kuri ayo mashuri, ni byiza ko tumenya n'ibintu dushoboye no gushyira mu bikorwa. Iyo uzi akantu kari pratique, ejo cyangwa ejo bundi kaba kazagufasha kwiteza imbere. Turebe ikintu cya 7. Irindi kosa utagomba gukora, cyangwa se ikintu ugomba kugendera kure, ni ukutamenya uko washora uhereye ku bintu ufite. Hari abantu baba bumva batashora ngo nta bintu bafite byo gutangiza. Uzasanga umuntu yaguze telefone ya miliyoni 2, ariko nta madolari 10 yashoye mu kwiga marketing online. Izi telefone dufite, bitewe n'ahantu herereye, zirimo kugaburira abantu benshi cyane, kubera gukora business ziri online, gukora mining za cryptocurrency, gukora content ku ma YouTube channel yabo n'ibindi. Ejo hazaza ni umusaruro waho ushora. Niwifuza kugaragara gusa ugatwika hagashya, ariko utinjiza bikaba nka kagatwiko katinjiza, uzasa neza imbere ariko uhagaze nta kintu ufite, nta kintu wigirira, bityo ejo hazaza hawe
ntihazaba heza. Ikintu cya munani ugomba kugendera kure ukakirinda ni ukudafata umwanya wo gutuza ngo utekereze. Isi irihuta cyane, buri wese aba yihugiyeho, ahiga nta gusinzira, bamwe bakora amanywa n'ijoro ngo barebe ko bakongera urwego rw'ubukungu, amashuri, ubushobozi bafite n'ibindi. Ariko bake nibo batekereza gufata iminota mike buri munsi bagatuza, bagatekereza ku buzima bwabo. Muri iki gihe abantu kuri iyi si bahanganye cyane n'ibibazo by'ihungabana ritandukanye bitewe n'uko gutekereza cyane ndetse n'ako kazi kenshi baba bakora. Iyo rero ufashe umwanya ukicara ukamedita ukaruhuka, bituma ufata imyanzuro myiza. Iyo myanzuro ikaba iboneye itarimo guhubuka. Ikindi bigufasha ni ukugabanya stress n'impagarara, bigatuma umutima utekana kandi bikanakurinda indwara ziterwa n'umunaniro ukabije. Bikagufasha kongera ubushobozi bwo kwihangana no kugenzura amarangamutima yawe, bikanatuma wimenya neza, aribyo bita self awareness. Inama twatanga aha ngaha rero, buri munsi jya ufata iminota mike yo gutuza, uceceke, witekerezeho, uruhuke, wandike ibitekerezo byawe, kuko umutwe utekereza neza niwe uteganya ejo hazaza heza. Gufata umwanya wo gutekereza no kumedita ni igikorwa cyoroheje ariko gifite ububasha bwo guhindura ubuzima bwawe burundu. Ni intwari ikomeye yo kubaka ejo hazaza. Reka turebe ikintu cya 9 kiravuga ngo kwizera ko amahirwe azizana. Iri ni ikosa abantu benshi bagira, akumva yuko hari igihe kizagera akagira amahirwe, ariko ntuzatekereze ko amahirwe azaza akakugwaho nk'imvura. Kwizera amahirwe gusa bishobora kuba ikosa rikomeye cyangwa icyago wibikiye kizagusenyera ubuzima. Abantu benshi bashingira ubuzima bwabo ku mahirwe. Hari n'abantu bagira imyumvire mibi bavuga ngo runaka afite ibi, ni amahirwe yagize, si ubwenge, si ugukora cyane, ntago yarushije abandi gukora, ariko iyo mvugo ntabwo ariyo. Hari n'abatinyuka bakavuga ngo amahirwe aruta amashuri. Ariko mbwira wowe unteze amatwi, ubitekerezaho iki iyo bakubwiye ijambo amahirwe? Nawe amahirwe uyarutisha gukora? Wumva kugira amahirwe biruta gukora, cyangwa gukora byaza imbere n'ayo mahirwe akaza? Tujye muri comment, mwandike kuri icyo kintu. Ese ari amahirwe ari no gukora habanza iki? Nanjye simpakana ko amahirwe abaho, ariko reka mbabwire impamvu kwizera amahirwe ngo azizana ari ikintu kibi cyane. Bituma wicara ukayategereza aho gukora ukirengagiza akazi gakomeye kandi ariko gashobora kuguha ayo mahirwe. Ibyiza byinshi bigera ku bantu biteguye bakabikorera, ntabwo ari ku bantu bicaye ngo bizizana. Reka ikindi, kwizera amahirwe cyane bituma udashishikarira kwiteza imbere, kuko iyo witeze amahirwe nk'inzira yo kuguteza imbere, ntushobora gushora imbaraga n'igihe byawe mu kwihugura no gushaka ibisubizo by'ibibazo bikuzengurutse, aho gutera imbere ugahora mu ndoto zidashira. Ikindi, wizera amahirwe gusa. Iyo wizera amahirwe gusa uba wiyambura icyizere n'ubushobozi bwo kwishakamo ibisubizo, kandi bigatuma uhorana ubwoba bwo kugerageza gutangira igikorwa kiguteza imbere, kuko uba wumva ko ushobora kutabigiramo amahirwe. Kwizera amahirwe rero si bibi, ariko amahirwe arageragezwa. Ugomba gukora ukizera Imana, ariko ukanakora, kuko Imana nuba wakoze izaha umugisha imirimo y'amaboko yawe. Niho uzaba ubonye amahirwe wayakoreye, kandi ayo mahirwe ushobora kuzayabyaza umusaruro, kuko uzaba uzi icyo gukora. Ikintu cya 10 abantu baba bagomba kwirinda, nawe ugomba kugendera kure, ni ukwirengagiza ubuzima bwawe, ubuzima bw'umubiri ukabwirengagiza. Ejo heza hawe ntihabaho, cyangwa se ntihashobora kubaho umubiri wawe urwaye. Ibiryo biryoherera, ibyo kunywa birimo isukari nyinshi, kurya ibiribwa byihuse fast food, cyangwa se bya biryo byo mu bikopo biba byarakorewe mu nganda, udakora siporo n'ibindi, ni ibintu biguca intege bikangiriza umubiri wawe gahoro gahoro. Uzashobora ute kugera ku nzozi zawe igihe umutwe wawe wuzuye umunaniro, umubiri uhorana umunaniro,
mu nda hakurya buri gihe, amaguru adashobora gutambuka. Umubiri wawe ni moteri y'ubuzima bwawe kandi niyo soko y'ibindi byose ushobora kugeraho. Niba umubiri wawe udakora neza rero, nta kwiga, nta guhanga udushya, nta gukora bizinesi, nta guhangana n'ibigeragezo, byose bishingira ku buzima bwiza. Niba wirengagiza kurya indyo yuzuye, ntukore siporo, ntusinzire neza, ugahora na stress, uzapfa vuba. Kuko uri kwikurira umuvuduko ukabije w'amaraso, diyabete, indwara z'umutima, indwara zo mu bwonko n'izindi ndwara zishobora kugutesha amahirwe y'ejo hazaza hawe heza, zikaguca intege burundu. Ikindi, iyo udafite ubuzima bwiza, amafaranga yose watunga biba ari nkaho ntacyo akumariye. Niyo mpamvu mu gutegura ejo hacu heza, tugomba no gutegura umubiri uzashobora kugerayo. Turya neza, twirinda ibiyobyabwenge, gukora imyitozo ngororamubiri, gusinzira bihagije n'ibindi navuze. Naho kwirengagiza umubiri wawe ni nko kubaka inzu ku musenyi. Cya gihe imvura igwa igatemba, umuyaga ugahuha, ya nzu ikagwa. Ikintu cya nyuma ugomba kugendera kure ni ukugendera ku marangamutima aho gukoresha ubwenge. Abantu benshi bagendera ku marangamutima yabo aho gukoresha ubwenge. Iki kintu cyumve neza. Kuba umuntu wumva vuba, ukarakara vuba, ukababara vuba, ntabwo ari ubutwari. Ubuzima busaba guca bugufi, gutekereza mbere yo kuvuga, critical thinking, no kwiga guhangana n'ibibazo ukoresheje ubwenge. Umuntu wabaye imfungwa y'amarangamutima ye ntashobora gutekereza kure, kandi ibyo bigira ingaruka mbi ku buzima bw'ahazaza. Reka dufate ingero. Iyo umuntu afashe umwanzuro arakaye, cyangwa se agafata umwanzuro yishimye. Iyo wishimye cyane cyangwa ubabaye cyane, icyo ntabwo ari igihe cyo gufata umwanzuro, kuko ushobora gufata umwanzuro urimo ikintu uzicuza ubuzima bwawe bwose, nko gusenya umubano wari ufitanye n'undi muntu kuko akurakaje, cyangwa se gutanga impano runaka zishobora kukugiraho ingaruka kuko wari wishimye by'akanya gato, bigatuma ufata umwanzuro utabanje kubiha igihe. Cyangwa se niba mu kazi bakurakaje ugahita uvuga ngo akazi ndagataye, ariko ejo ukazicuza, ukazifuza kugasubiramo bitakigushobokeye. Ikindi, gushora amafaranga nabi, wenda kubera ko ibyo ubonye bari kubyamamaza ngo ushoremo nawe, ukirukankira guhita ushora utabanje gukora isuzuma. Cyangwa se kubwira umuntu nabi utabanje gutekereza ibyo ugiye kumubwira n'ibindi. Ikindi, amarangamutima burya ahindagurika buri gihe. Niba rero amarangamutima ariyo agena icyerekezo cyawe, uzajya uhinduka uko umuyaga uhuha. Ikindi kandi, amarangamutima yawe ashobora kugira uruhare igihe hari imitego watezwe yo kugukura mu nzira. Kuko niba ugira ubwoba bwo kugerageza ikintu runaka, gutsindwa bizarangira ntacyo ukoze. Ukaba uri gutinya gukora ikintu runaka nyine kubera gutsindwa. Uri kuvuga uti nintsindwa biragenda bite, bizarangira ntacyo ukoze. Amarangamutima ashobora kugukururira ikintu kibi cyangwa gusenya inzozi zawe. Rero aho kugendera ku marangamutima, koresha ubwenge bwawe, amakuru afatika n'icyerekezo cy'igihe kirekire. Nufata neza imyanzuro iri mu bwenge, uzagira ejo hazaza heza. Niba ushaka kuba umuntu wihariye, tangira ube uwo muntu uhereye uyu munsi. Si ibintu bizizana, ahubwo bizaterwa n'imyitwarire y'ubuzima bwa buri munsi ugira, ndetse binaterwe n'imyanzuro ufata uyu munsi. Nk'uko nabivuze haruguru, imyanzuro ufata uyu munsi niyo igena ahazaza hawe. Niba rero wumvise iki kiganiro kugeza kirangiye, ndagushimiye cyane, kandi nuramuka ukurikije izi nama, nta kabuza uzagira ejo hazaza heza. Rero niba ari bwo bwa mbere ugeze kuri channel yacu, reba aho hasi handitse subscribe, uhakande, ukande like, ujye muri comment uduhe igitekerezo kuri iki kiganiro tumaze kuvuga. Ese ibyo tuvuze wowe urumva ari byo? Hanyuma noneho uduhe igitekerezo, ikiganiro nagisangize bagenzi bawe, hanyuma tuzahure mu biganiro bikurikiraho. Iki kiganiro mugikurikira kuri Unguka Ubumenyi Post. Njye ukibagezaho nitwa Emmy Fierté. God bless.